Kiriya gihugu, haleluya, nta muvumo uzabayo. Abantu bari baratakaje ibyiringiro, abantu twumvaga yuko hari umuvumo tugendana cyangwa twahuye nawe cyangwa dufite ikasike yawe, dutere haleluya, kuko muri kiriya gihugu ngo nta muvumo uzabayo. Imana ishimwe. Ingabo Turabasuhuje mwebwe mwese mukomeje gukurikirana Mukakarangwa TV, ikaze. Turongeye turagarutse kubagezaho ijambo ry'Imana twabateguriye, anizere ko riraza kubafasha. Uyu munsi rero turi kumwe na Evangeliste ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana yaduteguriye, katumuha umwanya aritugezeho. Murakoze. Haleluya, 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 haleluya. Amahoro y'Imana nabane namwe, no gufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe. Dushimiye Imana ko ngeye kuduhuza, dushimiye Imana ko ngeye kutugirira icyizere ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo nshimire wowe udukurikira buri munsi kuri uyu murongo wacu Mukakarangwa TV. Ndashimira aho uherereye hose, kandi nanagusabira n'umugisha. Nawe utaraza tuguhaye ikaze kugira ngo ubashe kugendana natwe no kubana natwe, so turabakunda. Tugarukanye iby'Imana duhaye byururutse imitima, haracyariho ibyiringiro. Haleluya. Rero tuzanye ijambo rivuga ngo umuvumo uzakurwaho. Reka dusenge Imana ibashe kudusobanurira iryo jambo umuvumo, ibashe kudusobanurira n'uburyo umuvumo uzakurwaho. Reka dusenge tubone kuryumva mu izina rya Yesu Kristo, amen. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro, Imana y'ibyiringiro, Imana yatanze Yesu, Imana idukunda. Turagushimiye kuko watugiriye icyizere ukadutegura aho tuzaba mu bwami bwawe. Igihe tuvuye mu isi y'ibibazo, isi y'umuvumo, isi irimo abatuvuma, isi irimo abadufataho ijambo, turagushimiye kuko hari ikindi gihugu tuzabamo, tuzasekeramo tukanezerwa. Izina ryawe nirihimbazwe. Dusabiye umugisha buri wese mu ruhande rw'udukurikiye, kandi natwe dusabye ko waza ukabana natwe, ukadusobanurira ugatindana natwe. Iki kiganiro kizamamare ku isi hose, kandi kizagira imbaraga kiruta ibyabanje byose, kuko hari ikiganiro gifite ihumure. Urakoze, urakarama. Tugushimiye ko twumvise kandi kuje gukorana natwe, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Yemwe bana b'Imana mwe ntegereje kugera iwacu, tuzaririmbana n'abariyo, tuzaramukanya n'abariyo, dufite amatsiko menshi yo kubabona. Yemwe bana b'Imana mwe mutegereze kugera iwacu, tuzaririmbana n'abariyo, tuzaramukanya n'abariyo, dufite amatsiko menshi yo kubabona. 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 Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Byahishuwe ibice 22. Ariko umuririmbyi turirimbye aravuze ngo yemwe bana b'Imana. Mwumva mutegereje kugera iwanyu. Ibizaba iwacu ni ukuramukanya no kuririmbirayo. Haleluya. Umuririmbyi aravuga ngo nawe ugire amatsiko yo kubona abo muri kiriya gihugu. Hari igihe mu isi byakwanga cyangwa abo mu bantu ukabona ntibiri kwemera, ariko umuririmbyi turirimbyi aravuze ngo muri kiriya gihugu, haleluya, ku muntu wese ajya ahagirira amatsiko kubona abazasangayo, kubona abo uzabana nabo, ni abantu bazaba bagendera inzira imwe, apana gutandukana kuzabayo. Imana ishimwe. Nuko muri baravuga ngo ufite amatsiko yo kubabona, ndagira ngo nawe ugire amatsiko yo kubona abo muzabana muri kiriya gihugu, nanjye ngira amatsiko. Imana ihabwe icyubahiro. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana usanga mu Byahishuwe ibice 22, turava ku murongo wa 1 turagera ku wa 6. Imana ibahe umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu. Anyereka uruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi, ruva ku ntebe y'Imana n'Umwana w'Intama, rutembera mu nzira nyabagendwa hagati. Hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12, cyera imbuto z'uburyo bumwe bumwe uko ukwezi gutashye. Ibibabi byacyo byari byo gukiza amahanga. Nta muvumo uzabaho ukundi, ahubwo intebe y'Imana n'Umwana w'Intama izaba muri urwo rurembo, kandi imbata zayo zayikorera. Zizabona mu maso hayo izina ryayo ryanditswe mu ruhanga rwazo. Nta joro rizabaho ukundi, kandi ntibazagomba kumurikirwa n'itabaza cyangwa kuvirwa n'izuba, kuko Umwami Imana izabavira, kandi bazahora ku ngoma iteka ryose. Arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa n'ay'ukuri, kandi Umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba. Amen. Haleluya. Dusoma ijambo ry'Imana ritubwira igihugu tujyamo. Uyu munsi ntabwo nabazaniye amakuru yo mu isi ngo ni Imana ngo ikora, ngo ikishyurira abanyeshuri, ni Imana ivura. Ano nazanye inkuru yo mu gihugu tuzajyamo, kuko mu isi turi abashyitsi, hari igihugu tuzajyamo aricyo gihugu cyo mu ijuru. Naje kubabwira ubwiza bw'icyo gihugu. Ntitukajye twibera mu mubiri ngo dukumbure n'ibyo mu mubiri, ariko tureke gukumbura n'ibyo mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Nuko natekereje, umwuka aransanga anzanira aya magambo iyo kugira ngo tuganireho, tumenye ko hariho ikindi gihugu, igihugu kiruta icyo turimo, gifite abandi bantu baruta abo tubanamo n'isi, igihugu kirimo Imana Data, igihugu kirimo Umwana wayo, igihugu kirimo abera, igihugu kirimo ibyo kurya bifite imbaraga cyangwa bimeze neza biruta ibyo mu isi. Nuko muri icyo gihugu ngo hariyo n'uruzi. Haleluya. Ngo kandi ngo ruzi ngo rubonerana ngo nk'isarabwayi. Haleluya. Kandi ngo ruva ku ntebe y'Umwana w'Intama. Urwo ruzi ruri mu gihugu cyo mu ijuru rubonerana nk'isarabwayi, kandi ngo urwo ruzi ruva ku ntebe y'Umwana w'Intama. Kuri iyo ntebe aho uwo Mwana w'Intama yicaye niho hava urwo ruzi. Haleluya. Ibi ni ibihamya bidukumbuza igihugu tuzajyamo, tukumva dutandukanye n'ibyo mu isi, tukumva nubwo mu isi byakwanga, ariko hari ikindi gihugu cyiza gitatswe neza, kimeze neza, igihugu kitazabamo ibibazo, kibemo amarira, kibemo kwisubira, kivemo umva. Igihugu cyo mu ijuru ni igihugu cyiza narinje kubabwira. Kandi urwo ruzi ngo rutemba mu nzira nyabagendwa hagati, hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12. Hakurya y'urwo ruzi, haleluya, ngo hariho igiti cyera imbuto 12, ari igiti kimwe. Imana ishimwe. Kandi ngo icyo giti buri kwezi kirera. Haleluya. Icyo giti buri kwezi ngo kirera, ni ukuvuga ngo cyera ubwoko 12, ariko icyo giti gifite icyo kivuze, kandi n'izo mbuto zera zifite abaziteguriwe. Mbese nawe wamfasha Tukiyambura isi iri kudukurura. Mbese nawe wamfasha tukavana amaso ku byo mu isi tukayahanga ku byo mu ijuru? Mbese nawe wamfasha ukumva ko hariho ibyiringiro by'uko igiti gitemwe cyongera kigashibuka? Mbese nawe wamfasha ukumva yuko hari ikintu Imana ije gukora ku buzima bwawe? Mbese nawe wamfasha ukumva ko hari ikintu Imana ije kukuremera cyiza kiruta icyo waburiye mu isi, ariko hakaba ariho uzagisanga mu gihugu cyo mu ijuru? Nuko ngo urwo ruzi ruca hagati, kandi urwo ruzi ngo ni uruzi nyabagendwa. Imana ihabwa icyubahiro. Ndashaka kukubwira kuri uyu murongo impamvu nawutinzeho kuri urwo ruzi, ni uko urwo ruzi ahangaha nararusomye, ndarusoma mu byahishuwe, ariko hari umunsi wageze njyewe nkiri no mu mubiri narugezeho uru ruzi. Haleluya! Hari umunsi narwaye inza gupfa, ariko uko gupfa naje kugarukira kuri uru ruzi. Uru ruzi njyewe uko narubonye rero reka ndukubwire, ariko uko narubonye ni nako turusoma mu byahishuwe, kuko haratubwiye ngo urwo ruzi ngo rurabengerana nk'isarabwayi, kandi ngo ni uruzi nyabagendwa. Impamvu ari nyabagendwa rero, iyo uvuye mu mubiri rwa ruzi urarwambuka. Hakurya y'uruzi haba hariho abari kuririmba bafite ikanzu wavanye muri ya mirimo no gukiranuka. Hanyuma rero impamvu ari nyabagendwa ni uko yava muri Amerika urwo ruzi ararugeraho, yava mu Rwanda ararugeraho, yava mu Burayi ararugeraho. Nta muntu ubasha kugera hakurya kuri iyo korali iririmba ataragera kuri urwo ruzi. Ikintu nabonye cya mbere kibi, habasha kubanza kuzana urubanza. Naje kubona, nkunda kubivuga kenshi kugira ngo mujye mumenya ko igihugu tujyamo kirahari. Nubwo byakunanira ariko ujye umenya ngo ijuru rirahari bene data, ujye umenya ngo igihugu tujyamo kirahari. Ibi Yohana yabyeretswe ari ku kirwa Patimo, ariko iki gihugu kirahari. Haleluya! Ubwo nari maze kurwara nahabayeho kuza gutaha, nza kugenda, ariko nabonye uburyo iyo umuntu amaze gupfa haza ibitabo bibiri, igitabo kivuye mu ijuru n'ikindi kivuye ikuzimu kwa Sitani. Rero haza abamarayika, ufite marayika ugucunga mu isi uva mu ijuru, akandika imirimo myiza ukora n'imibi ukora. Dufite na marayika w'ikuzimu, we yiyandikira imirimo mibi, we nta cyiza yandika, kuko nta gahunda aba afitanye nawe, yakwifuza yuko mwabana. Hanyuma iyo bamaze kukuburana ukabona utsindiwe n'abo mu gihugu cyo mu ijuru, uhita ugenda ugahita ugera muri urwo ruzi. Ni uruzi ugeramo utabimenye, ntabwo rusuma wenda ngo wikange ngo hano hafi hari umugezi, no. Ugenda ukagera muri urwo ruzi, iyo umaze kurugeramo baba baririmba, wowe uri gutaha ntabwo uba uri kubabara nka ba bandi bari kurira, ugenda wishimye ukavuga ati ndahagera ryari. Haleluya! So nari nsize umwana w'uruhinja wari ufite iminsi 5, ariko nari nishimiye cyane yuko bagiye kunyakira hakurya y'uruzi. Hanyuma naragiye njyewe, uruzi rwagezemo hano mu ijosi, rwavuye runzamuka rungera amazi yaranyezemo hano, hasigaye kundengera ngo bahite bamfata aho hakurya. Hanyuma niho nabonye abamarayika babiri bamanutse barakaye, baraza bahita bambwira ngo nimpagarare aho ngeze. Umwe yanje imbere n'uwundi agenda inyuma, ariko uwo w'imbere arambwira ngo uhereye aka kanya urakandagira ahantu nkandagiye, nutahakandagira ntabwo hano twivuguruza. Mu kukubwira amakuru y'uko ntabwo bajya bivuguruza, si nk'abo mu isi. Abo mu isi nyine bajya bivuguruza cyane, ariko mu ijuru ntabwo bivuguruza, niko bambwiye. Nyine bakora icyo batumye, icyo bavuze baragikora. Nubwo Imana yaguha amasezerano, nubwo wasenga ukabona ntibibaye vuba, nubwo wabona utegereje ukabona biratinze, ariko ntabwo bivuguruza. Iryo ni ijambo navanye y'ubwo nagarukaga. Hanyuma abambwira ngo ntukandagire aho nakandagiye, ntabwo hano twivuguruza. Ubwo wenda yaravuze ati ubwo nagusubira mu isi, kuko randevu yarazanye yo kongera kungarura mu isi. Njyewe numva ndi kwishakira kwigira bari kuririmba nyine, babe bambaye amakanzu yari bameze neza, bafite n'ikanzu yawe, kuko iyo bamaze kugufata barayikwambika ugakomeza urimbana nabo mugenda. Hari ababaza kukwakira. Hanyuma ruriya ruzi nabonye mutubuye, ari amabuye yasi cyangwa utubuye dutoya ariko tubengerana, ariko habaga gukandagiraho witonze ko hariyo nyererana ari kugumamo. Genda nkandagira ahantu akandagiye, yari afite itara rinini cyane, noneho akarimurika. Uko ndi kugenda nkandagira aho akandagiye, ntangira kugenda njya kure ya ya majwi yari ari kuririmba aje kunsanganira, ntangira kugenda njya kure yabo. Nibwo amazi yagiye ava aho yarangeze atangira kumanuka amanuka, naje gushiduka mvuye muri rwa ruzi ngeze hakurya. Nibwo yahise anyambika itaburiya y'umweru nk'iyi y'abaganga. Amaze kuyinyambika banambwiye nk'umuntu urakaye cyane, arambwira ngo subira mu isi ujye gusengera abantu. Uko yambwiye arakaye, nahise nshiduka numva ndi kwinyeganyeza, numva abantu bari bari kurira iruhande rwanjye baravuze ngo arazutse se, ngo cyangwa ntabwo ari we. Niho naje gushiduka bari kumenaho amazi menshi. Mu mutima wanjye nkavuga ntabwo muzi ahantu narindi. So hari byinshi nabonye ntabifitiye umwanya wenda kuvuga aka kanya, ariko nongeye kukubwira ngo uruzi ruva ku ntebe y'umwana w'intama, kandi rubonerana n'isarabwayi, kandi ngo habayo igiti cyera imbuto amoko 12, kandi ngo icyo giti cyera buri kwezi. Hari ikintu cyanejeje rero muri rino somo cyamfashije, ngira ngo nawe kigufashe. Kuri uyu murongo wa 3 haravuga ngo nta muvumo uzabaho ukundi, ahubwo intebe y'Imana n'umwana w'intama, kandi imbata zayo zizayikorera. Amen. Nta muvumo uzaba mu gihugu cyo mu ijuru ukundi. Haleluya. Mu isi nyine tugendana n'imivumo, ukabona iyo mivumo ntiri kurangira, ukabona wenda hari ahantu wawukuye, niyo wawikuraho ukabona umuvumo ntabwo uri bukuveho. Ukabona hari ahantu wapfiriye cyangwa hari abantu bawishe kera, ukabona uwo muvumo ukuriho nta hantu uri buwukikire, cyangwa ukabona hari uwo bakuvumye, cyangwa ukabona. Ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo mu gihugu cyo mu ijuru nta muvumo uzabayo ukundi. Imbata z'Imana ngo zizakorera Imana. Haleluya. Kuko nta muvumo, topikazi donifagere, nta muvumo uzabayo. Haleluya. Iyo mivumo, ayo magambo, iyo nza, ibyo bizasigara mu isi, ariko muri kiriya gihugu, haleluya, nta muvumo uzabayo. Abantu bari batakaje ibyiringiro, abantu twumvaga yuko hari umuvumo tugendana cyangwa twahuye nawo cyangwa dufite ikasike yawo, dutere haleluya, kuko muri kiriya gihugu ngo nta muvumo uzabayo. Imana ishimwe. Ngo abantu dusaba bigodifayire, ngo abantu haleluya, ngo babaye imbata z'Imana, ngo bazagumya kuyikorera aho hantu. Imana ihabwe icyubahiro. Noneho ngo iki kintu nicyo cyabyutse kiri kunezeza, nicyo nabyukanye nacyo n'uyu mwanya, nicyo ndi kuvuga. Ndagira ngo nawe ufashirizwe ahantu uri hose, aho uri hose tuzahurirayo. Nta gahunda y'umuvumo, nta gahunda y'uzakubyiga, nta gahunda yo kuvuga ngo ibi n'ibi, oya. Hazabaho kunezerererwa Imana no gukorera Imana. Imana ihabwe icyubahiro. No hejuru hakavuga ngo kandi ngo ibibabi byacyo byari ibyo gukiza amahanga. Ibibabi by'igiti cyeraho izo mbuto ubwoko 12 ni ibyo gukiza amahanga. Niba warizeye Imana, ujye umenya yuko hari ibibabi by'igiti bigukiza uko bwije n'uko bukeye. Hari ibibabi bigomba kugukiza, bikagukuraho icyago, bikagukuraho umubabaro, bikagukuraho amasiterese n'ibindi wagiye uhura nabyo. Ibyo bibabi by'icyo giti ngo bigomba gukiza amahanga. Uyu mwanya nawe waba ufite igikomere, nanjye naba mfite igikomere, nagira ngo uyu mwanya uzumfashe twumve ko ibikomere twari dufite, ibi bibabi by'iki giti, haleluya, bigiye kudukiza ibyo bikomere bigashiraho, tugasiga dutegereje kubana n'Imana mu gihugu cyo mu ijuru. Imana ihabwa icyubahiro. Iri jambo nari nkuzaniye, nubwo buhamya nari nkuzaniye, nagira ngo aho kwitindaho, Nagira ngo utandukanye n'isi, nagira ngo umenye niba uri umugenzi, urasabwa gutandukana n'abantu b'abapagani cyangwa n'abantu bumva yuko icyo gihugu kidahari. Niba uri umugenzi hari aho ujya, niba hari aho ujya urasa n'aho ujya, ntabwo ugomba gusa n'aho uba. Haleluya! Hari igihugu rero uzajyamo. Haleluya! Hari igihugu turi gukorera, hari igihugu turi guhirimbanira, hari igihugu turasabwa gusa nabo muri kiriya gihugu, tukagendana nabo, tugasa nabo. Haleluya! Tukitoza kubana nabo. Haleluya! Nta muvumo uzabayo ukundi. Haleluya! Hari irindi somo rivuga ngo amarira n'umubabaro, ibyo no ntabizabayo. Imana ikwishimire, nanjye Imana inyishimire. Kandi ngo nta nubwo hazabaho gucana, twabisomye. Nta kuvuga ngo baracana amatara, nta gukora ku gikuta, nta matoroshi azabayo. Imana yonyine izajya iramurika, tobiko sitarifomando. Imana izajya imurika yonyine. Haracyariho ibyiringiro, umubabaro uzashira, umuvumo uzashira, ibyo bagusize utazi aho byavuye, izina ribi baguhaye, ibyo ntabwo bizabayo. Imana izamurikira umuntu wese itarobanuye, kandi Imana izanezerwa umuntu wese itarobanuye, kandi Imana izavuga ngo reka ndindure umugeni wishimire kuba mu gihugu kitabamo umuvumo n'umubabaro, kitabamo abantu bahinduka, kitabamo isitirese, wishimire kuba mu gihugu cy'umunezero. Haleluya! Imana ikwishimire. Iryo jambo niryo narinzanye, uherereye hose rigufashe, nanjye rimfashe, kandi n'ubuhamya nabwo nguhaye gato bugufashe, umenye yuko niyo wahisha umuntu Imana ibireba. Hari marayika mugendana mwiterana mu bantu kiranuka, kandi umenye ko igihugu cyamo urasa nacyo, utasa nacyo ugasa n'igihugu urimo. Imana itwishimire kandi Imana itwumve. Reka dusenyere udukurikiye. Waba ugize ibyiringiro, waba wifuje kubana natwe, waba uvuze ngo reka ntandukane n'ibi nse naho ndi kujya, reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro, Imana y'ibyiringiro, Imana yatanze Yesu, turagushimiye kuko hari icyo wabwiye Yohana ku kirwa i Patimo, umubwira ijambo ryiza, uramubwira ngo mu gihugu tuzabamo hari igiti cyera y'ubwoko 12 cyera buri kwezi, umubwira aho uruzi ruturuka ku ntebe y'umwana wawe, uramubwira ngo ariko icyo gihugu ntabwo hazaba imivumo ukundi, ngo kuko icyo gihugu ngo imbata z'Imana bazabamo bayikorera. Turagushimiye ko hari igihugu tuzajyamo, tuzaba twasize umuvumo n'imiruho yo mu isi n'amarira. Izina ryawe nirihimbazwe. Dusengera umuntu wese udukurikiye kugira ngo umuhe umugisha kandi mushoboze gukomeza gukiranuka. Izina rye ntirikabure, ngo tuzaba ngo dufite izina ngo mu ruhanga ngo rw'Imana yacu. Reka umuntu wese udukurikiye akumbura ibyo mu gihugu cyo mu ijuru, ibyo mu isi ajya abyiyibagiza, yumve ko hari igihe yaryama ntabyuke, yumve ko yagenda mu muhanda ntatahe. Tureke kugira ibyo tubana mu mitima yacu bya kera, ahubwo dushyiremo kugutegereza. Senge umuntu wese gutyo, kandi nibusaba abarwayi bane nabo, nibusaba abanyabibazo basubize, nibusaba abadafite kirengera, nibutse emeni baba, nibutse abumva bari ahantu habo honyine, kugira ngo uzubane natwe. Turaguhamagaye Mana, ntutureke, ube hafi yacu, umugisha umuntu wese mu mwanya we, kandi utubere ibyiringiro, ukomeze gutegura igihugu tuzabamo, kandi ukomeze kutubera Imana, mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen.